inyamu ni amafaranga ba nyiri ubwite babashije kuza buri wese akambwira ati godifada ngiyewe bantwaye aya angahe totale dufite kugeza amasaha ni hafi ibihumbi mirongo itanu by'amadolari 50 mil dolari miliyoni mirongo itanu my friend aya ni make kuko ntekereza amakuru ari kungeraho ni uko miliyoni zirenga ijana na mirongo irindwi arizo zariwe zanyurujwe ariko aya ni amakuru aya ngaya nashyizeho nayo mfitiye kopi na ba nyiri ubwite bemeye kubumbura akanwa bakavuga ibyo bakorewe na kampani yahawe ibyangombwa na RDB ni RDB cyangwa ndi kubivuga nabi munyibutse kanze mbisome ntaza gukotora exactement RDB Rwanda muri kuyireba so reka mbasaba ikintu kimwe wowe umuntu uri aha ngaha ufite murumuna wawe ufite mukuru wawe ufite mushiki wawe yewe nawe nyirubwite ba nyirubwite muri aha reka mbasabe mukuru munkorere ikote retweet munkorere retweet nibigukundira utaginge abo ubasha gutaginga this is so disgusting turambara ibyapa tujye mu muhanda se oya ariko hashtag igomba kuba hashtag aba bantu bari mu gihugu bari kwidegembya ni gute umuntu agenda agafata inzu muri ariko se nibivuga none ejo nzavuga iki murebe inzu barangije gukusanya amafaranga y'urubyiruko reba ukuntu basize inzu kuri ayo mafoto aho hejuru barangije bacaho duhurire muri space ejo ba nyirubwite bazava inkuru imuzi batubwire bohereje abana bohereza Tanzania my friend nibirebire ibi nakasa mutwe we are not here to praise anybody cyangwa kuza aha ngaha ngo ntuvuge ngo nkwi ngo nkwe no ku ijwi rya rubanda ntabwo byoroshye so mubabare mu sharing mbwiyeho hejuru abandi mujye kuri platform yanjye nk'ibisanzwe mugende mukande kuri reminder kuko space namaze kuyibukinga n'ejo abasaga hafi ijana bararira yo kwarika abana babirukanywe mu mazi mu rugo iwabo support bari bafite ntabwo byoroshye mubabarire muri amafaranga bari mu bantu umunsi w'umubiri ngayo so ibingibi ntekereza ko we going ibingibi tugiye guhaguruka tubivimuzi naha iraha mu gitondo ejo tuzavimuza ibi bintu turi kumwe reka nsabe everybody anybody on this platform niba mu by'ukuri nawe ushobora kujya mu nkweto za mugenzi wawe kora kote retweet kuri iyi tweet iyi ni ugutabariza bagenzi bacu ibingibi ni ukugira ngo iki kibazo kibonerwe umuti niba nawe ibi bintu utabibita usomye kuri iyo twitter aho hejuru ntubishyigikire ndagusaba gukora kote retweet gukora kote retweet ni ukugenda ugakora kote ugatwitinga ugashyiraho caption ugataginga bamwe mu nzego cyangwa zimwe mu nzego utaginge zimwe mu nzego uragenda wandike mu rwego uzibona mu by'ukuri kuko ejo turifuza ko nabo bazaba bahari turebe ukuntu aba bana barenga 50 bagomba guhabwa ubutabera cyangwa bakarenganurwa mubimfashe utu ubu ngubu hari saro ica inzara urahanyura nyuma yo gukusanya arenga miliyoni ijana na akaba ari kuyarya niba yaguzemo inzu ntabwo mbizi nyuma yo gukusanya amafaranga yose my friend uzi ikintu gishekeje uramuhamagara agaseka agatembagara amafoto ye amazina ye murayabona amafoto ye ngayo ntekereza ko niyo yabasohotse mu gihugu interpol irahari uyu muntu agomba kugaruka ejo duhurire muri space turi kumwe reka nsaba abantu munkorere kote retweet mukore kote retweet musakaze iyi platform nibutsa buri wese muri aba bantu niba iyi kampani uri kureba hano hejuru ndagusaba kuyishayaringa ku mawasapu yanyu bamwe mu bana cyangwa mu bantu mu miryango bacucuwe n'iyi kampani nabo iki kintu bayimenye ejo muri space ntibazabure ya ubu turi kuvugana
nagerageje cyangwa abana bagerageje kwihuriza hamwe bararenga 50 na bafite same case, ngira ngo murabona for the safety nimuza kureba kuri iyo foto amazina y'abantu na nimero zabo nabashe kubi protecting cause not necessary. Urukumva ariko urabona ko nabashe kubi hidinga, ariko murebe buri muntu n'amafaranga agiye atanga ngo bagomba kujya kwiga muri Poland. Ibi bintu nakasa mutwe, ibi bintu nakasa mutwe. Ntabwo umutekano wo guterwa ibyuma gusa, ntabwo umutekano tuvuze umutekano n'umutekano ubundi bavuga ko kurinda ibintu, kurinda abantu n'ibintu byabo, kurinda abantu n'ibintu. Ama contract ndaje nsiba amazina y'abantu kireho contract bagiye basinya n'amakashi ibintu binakasa mutwe. Turi kumwe jo agira umuntu nsengera fa waramutse hi nimuze mumbwire ngo bimeze bite mbere yuko twinjira muri breaking news. Mbasaba ndaje nongera ngacishemo twongere tukanyuremo tugasubireho mbere yuko ejo hashya kutawaka moto. Butera Knowless yasabye perezida wa Repubulika utera Knowless yasabye perezida wa Repubulika ati muturanye wanjye wagize gutyo kadutamo n'iki n'icyo kaduhamagara hariya tukaga abanyabugesera. Butera Knowless yamubwiza ukuri she was nervous. Rumva umukobwa yakuruye umwuka Knowless yavuze avuga humagira bro perezida ni ikindi kintu. Butera yavuze avuga nka Bruce Melody muri za Butera yavuga ku mwuka akawukurura. Knowless yavuze yari very excited imbere ya His Excellency aravuga ebana ndavuga Nore niba ushobora kuvugira imbere y'imbaga nk'iyi ngi twari tuzi kuririmba gusa tuzagutumira no muri space zo tururwe imbere. Yagaragaje urukundo akunda nyiricyubahiro mukunda mwese. So mu Bugesera ira speech mwayibonye gute? Nibwo nabonye ko na abana bibukuru uyu munsi arirwo bagiye kwamamaza n'ubwo mbe narimbabonye namwe nimwe babibonyera kumbe. So urakoze cyane Kabeza Siri, thank you so much. N'abandi mwese muri gukora quote retweet mu liking mukore quote retweet, ariko nibibazo muri kwibaza mwandike kuri iyo comment, mwandike muri comment yayo epi ejo tuzabinyura imuzi kandi ibibazo bizasubizwa. Aba bana bose uko mureba 50 na ubu turi kuvugana ejo bose bazaba bari muri space. Yaba buri indege imodoka bakabatwara Zanzibar na Dar es Salaam bakagira bagasanga ntibibaho, byose bazaba bari muri space tuzabifimuzi. Tugaruke Butera Knowless ati nagize gutya nge na Crema turagenda tukurira umusozi tugeze hari abahita gute ati tubona amazi ya Nyabarongo tubona rererana. Knowless yatwibye Nyabarongo irererana amazi ya Nyabarongo si umuhondo ati tubona ni kiyaga na amazi y'urwererane turavuga ati naha twashakaga. Ndavuga Butera uratwibye ari amazi asa nabi ntabwo ari amazi asa neza. Nyabarongo yageze mu mugezi usa neza abahungu muze mumbwire oya ntabwo ntabwo ndi bazamure hano hari abantu babashaka banumva bazamuka n'abandi batazamuka. So ayo niyo makuru. Ariko hagataho umuntu bitayago ibintu adukoreye muri iki gitondo ni igitangaza yagwa arifashe afata umunyamakuru aramusega. Ndashaka kugira ngo mbibumvishe uwo bitayago punda ati arafasha umunyamakuru mw'abantu mwe aramufata araterura no kugitingo pa. Ndashaka mwumve ndavuga nti uyu mwana watabagwe uyu nguyu sinzi impamvu yige mureke mwumve ubwo ibyo bibazo by'ubwo tujye kubaza ko ni n'uzo kumbaza ubwo tujye n'uzongera nawe ngiye kugendera izina byaca n'ahandi kandi kumuzongera kumenya ntabwo nubwo ubwo ibyo bibazo by'ubwo tujye kumbaza ko ni n'uzongera kuzana inbox nyuze kumbaza ubwo tujye n'uzongera nawe ngiye kugendera izina byaca n'ahandi kandi kumuzongera kumenya ntabwo nubwo ubwo ibyo bibazo by'ubwo tujye kumbaza ko ni n'uzongera kuzana inbox nyuze kumbaza ubwo tujye
ntuzongere ntuzongere nawe ugiye duhindura izina ryacu n'ayandi kanya ko ntuzongere kumenya kumva ibiganiro byanyu mama urimo gukora hariya za ngo za isiba n'ibiki mama uzi ko amaradiyo ntabwo turimo kuyumva anytime mwebwe umunsi mwebwe nabavuzeho ubwo muzamenya uwo ndiwe mukomeze mukire n'izina ryanyu mukomeze uze kumbaza ubugoryi nk'ubwo ahinduye izina ryacano wowe utagenda ngo uhindure izina ryacano yawe wa mugenga ukaza kumbaza ubugoryi hano ngo wahinduye izina ryacano uyu nguyu ni umunyamakuru cyangwa umuririmbyi yago ukomeje kwitwara nabi cyane ku buryo busebetse n'uburyo bwo kuvuga amagambo atari ikinyabupfura na gite na gike gikwiriye umusore cyangwa ingimbi y'umunyarwanda agakoresha amagambo atukana tuka abanyamakuru bagenzi be ye baba we njye nababwiye ko nzababwira ibintu bimaje kubibwira mwabyiyumviye mwabyiyumviye hari icyo mutumvishe ikintu uyu nguyu ngo iyo nuvuga ngo yibera mu isi ya wenyine murabyumvishe mwamwumvishe nuko umutunze aha n'inyuma y'uko afashe YouTube channel ejo bundi mwarabyumvishe ngatuza tukamubwira ko ibyo ari gukora bidakwiye ntabwo YouTube channel nareke gufata abantu baze stupid ntabwo ushobora kuza ngo ufuringe abantu ubwira abantu ko YouTube channel yabaye hacked hanyuma wowe uyihidinge ntabwo umuntu iyo yibye YouTube channel ayihidinga excuse me naraje hano nerekana amafoto mbereka ko YouTube ya yago iri hidden ntabwo iri hacked kuko iyo bayihidinge umuntu ntabwo yiba channel ngo ayihidinge arayiba akayihindurira amazina cyangwa akayivanaho akayikoresha icyo ashaka ariko iri available ariko we yari yayihidinze ariko akora ikosa ajya muri RIB kurega ko tu YouTube channel ye iri hacked urukumva tumwakijeho umuntu turavuga ati reka ubwo bugoryi ikintu yakoze nuko yafashe ya mbere ahita agenda aragenda yihindurira izina arangije kuyihindurira izina kugira ngo bimakinge bijyane n'ikirego turavuga turi ikiwerewere so umunyamakuru umwe w'igihe uwo bita pundati cyangwa umunyamakuru wa Isibo TV na radio agira atya aramubaza ati se yago nk'umwe mu byamamare nk'umuhanzi nk'umwe mu banyamakuru akorera kuri YouTube channel kuki wahinduye cyangwa tubwira impamvu nibyo wahinduye YouTube channel yawe uyu ni umunyamakuru wari umwegereye amubaza mu magambo ari polite nk'umunyamakuru kwaza umunyamakuru mugenzi we uri kubaza umwe mu byamamare cyangwa mu bahanzi nubwo ngiye ntemera ko yagwa ari umuhanzi ubwo yahanzwe we amubajije umunyamakuru yamushuje muri aya magambo ubwo bugoryi nk'ibyo bibazo by'ubugoryi uje kumbaza fondi ntuzongere kuza n'ibokisi nizo kumbaza ubugoryi ntuzongere ntuzongere nawe ugiye duhindura izina ryacu n'ayandi kanya ko ntuzongere kumenya ntabwo byahereye aho yamufasha aramusega aramutuka aramutokoza yakomeje amubwira aya magambo atya ati mwamuzi ko narimo kumva ibiganiro byanyu mama urimo gukora hariya za ngo za isibo n'ibiki ati radiyo ukorera y'isibo n'ibiganiro muhakorera mba mbatezwa amatwi mwokatsindwa mwe izina ryanjye nimutarirambi umva mwamuzi ko amaradiyo yanyu turimo kuyumva anytime mwebwe umunsi mwebwe nabavuzeho ubwo muzamenya uwo ndiwe mukomeze mukine n'izina ryanyu mukomeze uze kumbaza ubugoryi nk'ubwo ahinduye izina ryacano wowe utagenda ngo uhindure izina ryacano yawe wa mugenga ukaza kumbaza ubugoryi hano ngo wahinduye izina ryacano uyu nguyu ni umunyamakuru uri gusubiza umunyamakuru mugenzi we and discipline nyinshi kabisa Godfather okay saka reka babwire ngo ngera vugaho ejo reka ngusabe ubwire bagenzi bawe n'abandi uzi ba downloading x account cyangwa twitter account mwiyaranje ejo dufite space ariko urababwire bagushyire muri groupe ya WhatsApp umuntu uri ahangaha waba waracucuwe n'iyi company wariwe amafaranga n'iyi company nyandikira hari groupe ya WhatsApp irimo gusaba ubutabera nyandikira
nyandikira so ibi bintu mwabantu mwe uyu mwuga witangazamakuru ndaje legit boy wendaje mukanya guha umwanya ni gute umuntu witwa ngo afite sinzi niba yago afite itang inani ya afite ikarita ya RMC ya RMC niba ari RMC yes ariko reka ndebe uyu musore niba mubona Puditi waramutse nkwibutse ko uri ku murongo nkwibutse ko ukurikiwe aya masaha uri open ariko urambwira Godfather ushaka wagize icyo ukaba Mike ndabona ibaye off audience imukurikira umustari yagatwemera ibintu njye mba numvisha wapi sinzi niba ari ko njye ni opinion yanjye yago kariyeri ye rwose ari kuyicumbagiza ari no kwica byinshi cyane yago ntabwo yakabaye kabisa yitwara uko ari gutwara ibintu ishobiz twese nubwo tudafite ayo mazina agiye akomakomeye ntago birari ari umuco nyarwanda kabisa so naringarutse narimbwiye reka kugeza amasaha ndifuza ko Punditi umunyamakuru Punditi agiye kwinjira kuri space aza tubwire byagenze gute kugira ngo tukwe ibitutsi nyandagazi nkabiriyo araje nura mukanya hagere anatanda mbabwire ngo musharing space ariko mukande aho hejuru bwana peacemaker Punditi wahageze saba mike nyiguhe this is the good morning ni ku cyumweru turi sande abatagiye gusenga turasengera uyu munsi hanyuma umusaza ari hehe bahu yo peacemaker injira kuri space saba mike ntago ndi kukubona Punditi uri hehe where you are Aha. Aro ndere nkwingu iba witwa ngo shawe. Ubu mankumana zamuye ni. Umusa uri hehe? Punditi ntabwo urahagera uyu nguye DJ Punditi. Okay nakubonye. Zamukano hejuru nkuba zibazo bibiri bitatu. Ingo gato. Ari kwa mwana urambara. Uyu numwe mu banyamakuru dufite babasapere. Reka ngo following. Uyu numwe mu banyamakuru baba mwungariste cyangwa babasa iyo tuvuze sapere n'abatipe bambara koko okay ya muri settings Punditi ya muri settings use ukore ugire ufungure mic ya telefone yawe ugende yaho ya muri settings kanda hanga kuri go to app info genda kuri app info ufungure mic yawe so nk'umunyamakuru ndabitekereza ku bintu bizi reka mufashe sankugiye kuri app info kanumve ndaguhamagara ngeze ko bafite ntajya muri migozi na ubwo wadawuni ni gute umunyamakuru udafite usoma makuru gute my friend udafite twitter iri update uze kuyabdatinga ariko nta kibazo waramutse Punditi this is Godfather nyuma yo kumva amajwi yacicikanye cyangwa amajwi yatambutse umunyamakuru yago cyangwa umuhanzi yago
akwifatira ku gahanga akagutuka ibitutsi byo mu myenda by'imbere, ibi bintu wagira ikintu bitubwiraho? Nakundi nari mubajije kubera hashize iminsi muzaca nayo ifite ikibazo itariho. Yego. Nari mubajije niba ari yari yagarutse nanjye online nsanga iriho, ariko amazina ahindi iri mu Cyongereza handitseho Mr. Giveaway 250 rumba bitandukanye cyane na n'izina rya cano yiwe. Kubanza cano wahinduye izina cyangwa irimo iragerageza kugaruka bari barahimbye. Ubwo urumva nk'umufenti wa myidagaduro kandi umuntu uzwi amakuru yose bagomba kujya hanze keretse amakuru yihariye cyangwa se amakuru y'ibanga. Naho kunsubiza agahitamo kakuri yayo, ariko muri bwa buryo bwa viwasi kwa kunoreza voyisi note ubyumva rimwe. Yego. Kandi ubyo ngibyo ni ibintu byumvikana, kuko abantu bareba no muri komenti kuri cyane baribaza wahinduye amazina cyangwa bimeze bite. Ubwo urumva rero ntahekera neza ko we kugira ngo asobanurise aduka. Yego. So ndabona Twitter isa nkaho yemeye. Wari umaze kubisetinga? Kandi ndebe nimba yemeye nta kibazo. Okay. Ntabwo rero yakuditse kubera kandebe. Sa nk'uzamuka. Reka ndikwestinge nde. Rikwestinga turebe. Ndikwestinge. Baracyavuga ngo ninjye kuri app store akavuga ngo ni ntago bikunda. Okay, nta kibazo, reka nze nkubarize ahangaha. None punda ati nk'umunyamakuru. Microphone yari ifunze. Wayifunguye? Reka nze nsubireyo. Ni muri setting, ntabwo byari settings. Wabisetinze ubu ngubu? Ndimo ndabisetinga byose, reka nsubire inyuma ndebe ko bikunda. Ntabwo bikunda n'ubundi, kuko nasetinze byose ariko ntabwo bikunda. Reka ngo ukupe kuri telefone, hanyuma noneho uhite usa nk'uri kwestinga turebe. Wa mugana. Okay. Aha, akiri kubigerageza. Ni ukuvuga ngo ndati nk'umunyamakuru wa radiyo, nk'umunyamakuru wa Igihe, uyu ni umunyamakuru w'umwanditsi cyangwa umwe mu banyamakuru bandikira Igihe, akimara kubona umunyamakuru yabo, umuhanzi yabo, YouTube channel ye yamaze guhindurirwa title, nk'uko twakomeje kwamagana ko yabo atigeze yibwa YouTube channel akajya kurega muri YouTube muri Ribu, twaramwamaganye tuvuga ko ibyo ari gukora asanzwe nk'uko asanzwe abikora ari gukora ubusa, ntabwo ariko bimeze. Punda ati ndabona yahageze. Punda ati byakunze, sa nk'umyutinga mike yawe gatoya, thank you for joining. So uyu munyamakuru wo ku Gihe ni munyamakuru wa Isibo Radio cyangwa Isibo TV. Punda ati akimara kubona izo saga yumva yagwa twa ibirego muri Ribu ko cyano yibwe, nk'umunyamakuru yegera umunyamakuru mugenzi we cyangwa yegera umwe mu bahanzi yago amubaza ibya cyano, nibyo cyano ifite ibihumbi 2600 wayihinduriye izina ntabwo cyitwa yago, yamushubije muri aya magambo. Ubwo ngiye ibazo by'ubwo bwo kubaza poni n'uzabije kuzana ngo kubaza ntuzongere. Nawe ugiye guhindura izina rya cano yanyu kandi kunuganyire kumenye. Ntabwo nubwo ubugoryi nk'ibyo bibazo by'ubugoryi uje kumbaza poni ntuzongere kuzana inboxi zo kumbaza ubugoryi. Ntuzongere. Nawe ugiye guhindura izina rya cano yanyu kandi kunuganyire kumenye. Ntabwo yari ke aho amuzi ko nari yakomeje agira atya ati arimo kumva ibiganiro byanyu mpamvu urimo gukora hariya zaza ngo zahisiba n'ibiki. Mamuzi kwa mara zenu tutarimo kuyumva. Anytime mwebwe umunsi mwebwe nabavuze ubwo muzamenye uwo ndi we. Mukomeze mukine n'izina ryanyu, mukomeze uze kumbaza ubugoryi nk'ubwo ahinduye izina rya cano. Wewe utagenda ngo uhindure izina rya cano yawe wa mukinga ukaza kumbaza ubugoryi hano ngo wahinduye izina rya cano. Uyu ni umunyamakuru wo gusubiza umunyamakuru mugenzi we. Uyu munyamakuru nyuma yo kwandagazwa na yago cyangwa n'umunyamakuru mugenzi we yaramumajije ikibazo cyoroshye. Punda ati uraho. Wi waramutsute nyuma y'ibyo waraye ukorewe? Ngiye meze neza, ndi ku kazi, ndi ku Gihe, nta kibazo.
ubuzima kuno buteye ubuzima bamwe byiciro bibiri abamwe bibi n'ibyiza ariko myidagaduro ho ubundi ntago ko expecting ibintu byiza ari sawa cyane ugomba ko expecting ahubwo ibi bikurusha ego eh gutukwa ni ibintu bisanzwe twebwe kubera ko ubizi neza byanze bikunze ko abantu ntago twese turi biragora cyane kugira ngo mu myidagaduro umuntu yakire kagomba kuvugwa pe ego mm. Uyu mugabo yakwakiranye umujinya w'umuranduranzuzi byanangaje urumva nari ejo cano irabizi kimaze igitariho yanagiye kutanga ikirego muri ribu ibyo ni ibintu twagarutse cyane mu isibo radari yego nk'iyo nkuru kugiye ntago twayikoze ariko muri radari twarabigarutseho kuko abanyarwanda bagomba kumenya kandi kose kaba kuba star godfather warwara wa umuntu uzwi yakora ubukwe yapfusha yarongora yabyara yagira gatanya biravugwa kuko ubuzwi nyine nicyo bita kuba mu public figure cyangwa se kuba celebrity akantu kose kakubayeho abantu bakumye bagomba kukamenya ibi ni byiza rero urumva kuba cyane maze igihe igarutse ubwo yaratangaje ko agiye kuri ribu gutanga ikirego nkabona iragarutse mbibona mu ba mbere ariko mbona hariho amazina atandukanye nagombaga kubanza kumenya ukuri kubera ko iyo cano iri kwibwa ikaba yagaruka hari yabahakazi bayihindurira amazina ikaba iri mu cyongereza bya cyane cyane bakunda nibwo buryo bubiri kuba yagaruka iri mu mazina y'abantu bashaka kuyitwara cyangwa se w'ubwawe ukaba wahindura izina byari byoroshye cyane kumbwira ko barimo barageza kuyigarura kuko yibwe aho kugira ngo wenda nyuki nami ngo ibyo bintu mwamwe mu isura dari tuba tubyumva ngo nawe ngo genda ugiye guhindura cyane ya urumva nta hantu bihuriye ni muri make ya nanone yakaba yamenya ko umunyamakuru afite uburenganzira bwo kumenya amakuru akayatangaza abanyarwanda nk'uko binashoboka cyane ko n'ayo makuru umuntu yanareka kuyamenya kuko amakuru ni menshi cyane mu Rwanda iyo mu itangazamakuru cyangwa mu mwuga wanyu mukora iyo bigenze gutya noneho umwe muri mwe akaba ashobora kugira imyitwarire iteye itya bigenda bite kuko biratangaje kubona umuntu agutuka ku babyeyi yakoresheje amagambo akaka iyo bigenze gutya bigenda gute mukora iki RMC bigenda gute imyitwarire nk'iyi ngiyi ese uriya n'umunyamakuru tuzi gukora kuri YouTube yago n'umunyamakuru ufite ibyango bya RMC niba RMC iyo byagenze gutya kamyitwarire nk'iyi ngiyi gayitse bigenda gute how did you get justice bigenda bite ubundi ngewe mba mu bantu baboroshya ibintu kubera ko ubuzima burashoboka cyane ko ibintu yo bikarangira ariko mu buryo byakabaye bicamo urwego rumugenzura niba afite ikarita ya RMC ntabwo mbizi niba afite ikarita ya RMC nibo bamuhamagara bakamuganiriza ariko hari abantu bahita babijyana kure bakajya kurega muri bungo umuntu yamute cyangwa yanutse gye ntago ibyo nabijyamo kuko gutukwa kubwirwa nabi kugirirwa nabi ni ibintu umenyereye cyane rwose kuko hari igihe nigeze no kubana na hari nk'uko najyaga nkora mu myidagaduro za investigation nkaterwa gyewe nkatabaza ribu kuri za Twitter bugacya abapolisi bakaza kureba mu rugo uko bimeze byagiye mu myaka nk'itatu ishize ubwo urumva rero ntago nk'ibi mbifata nk'ibintu byo kuba najya kuvuga ngo najya kurega cyangwa mbifata yuni bisanzwe kuko mba nzi neza umuntu wabimbwiye ko afite ikibazo cya mbere urumva kano kanya we iyo umuntu agiye gukora ikiganiro akavuga ngo abantu bose baranyanga cyangwa ngo agatsiko k'abantu bandwanya uhita wumva ko mubyeyi n'imitekerereze ari ikintu cyahindutse kuko yari ameze mbere kuko umuntu uriho kwisagira abamwanga n'abamukunda rero kuvuga ngo hari agatsiko k'abantu bamwanga kandi ako gatsiko nkaba nzi neza ko ntakarimo inkuru ze turazikora murabizi yaba muri radari yaba ku gihe hano turazikora rwose inkuru ze urumva rero ntabwo wavuga ngo uri gukora inkuru z'abantu uba mu gatsiko nta gatsiko mbarizwamo ntabwo njye nshobora kuvuga ngo ndajya ibintu bikomeza cyane kuko ni ubuzima busanzwe godifada wawu ni ubuzima busanzwe ibi ngibi warabimenyereye ariko niba warahuye na situation nk'izo ngizo of course warabimenyereye hanyuma mwebwe ku ibi bintu by'uyu musore utekereza ko biri guterwa n'iki kubera ko arimo gukora ibintu nk'ibi iyi cano nibyo yaribwe byagenze bite yego cano yaribwe cano barayihakinze rero barimo baragerageza kuyigarura kuko hari abantu bagize ngo nibyo ari kwigira wenda kugira ngo asohore indirimbo kuko muri showbiz we tujya tugira ibihe usanga nk'umuhanzi ajya gusohora indirimbo agashakisha inkuru hasi hejuru
ariko kuri yago ntago ariko bimeze cyano bari barayihakinze uribuka ko cyane iyo bayabaye hidden cyangwa se kubera ibintu bya social media n'ama YouTube nabyo ndabizi nanafasha bamwe abangana kuzigarura iyo bazibye iyo cyano bayihishe ufite link yayo uyijyaho ukavuga ngo this channel is private hari hari uburyo ujyaho ukabona ko cyano umuntu yahishe kubushake cyangwa se cyano yibwe iyo yibwe rero yigarutse abantu bayibye barahindura amazina none baguha amezi kuri YouTube yo kuba ibintu bye byongeye kugaruka ku murongo ni timing baguhanye rero kuba yakwitwara gutyo wamwumva ni iyo umuntu afite ikintu kimutunze akagira ikibazo anasanzwe ubwo ari umuntu ufite nyine iyo complex yo kwanga abantu bose baramwanga akaba afite ikibazo cyo kuvuga ngo ibyamamare nafashije byanteye umugongo kandi ubundi mu kinyarwanda baravuga ngo ugira Imana yiturwa ineza yagiriwe ubwo urumva byose byegeranyije ushaka kumva umuntu nyine ariko nanone buri umunyamakuru gutuka umunyamakuru mugenzi we biba ari indisipline kuko gushaka amakuru twigeze kujya tujya gukora inkuru mu rugo rw'umuntu yapfushije mu gitondo abantu bakaduha amakuru baze nyine ari kese igeze kumva aho twagiye gushaka inkuru kuri ba bantu bagufi baba imusanze umwe yapfuye njye wageze bwa mbere abaturage bamwe barantutse ariko abagomba kuba amakuru barayamaye ko twagomba kumenyesha abanyarwanda nta nubwo bari bafite ahantu ho kumushyingura urumva iyo nkuru tutayikora nari nkikora ku isi mu televiziyo iyo tutabitangaza ntabwo abantu bari kubona umusanzu kuko abantu bahise batanga inkunga hari n'abantu baba hanze bahise batanga amafaranga hahise haboneka wo gushyingura ariko icyo gihe hari abantu turangaga ariko uzi ko nta bwenge ugira ngo umuntu yapfuye ngo none uri kujya kubaza uwe urumva iyo umuntu atari mu itangazamakuru aravuga ngo ntabwo umuntu ufite Theogene apfani ninjye wahageze bwa mbere muri inkuru igaragaza byose imbogamizi hari abantu baramusapotinga n'abandi haboneka uburyo icyo gihe nabwo barantutse batuzi ko nta bwenge ugira iyo umuntu yapfuye ujya gushaka amakuru gute ndababwira ariko buriya yapfuye ariko none hari abantu batazi nimba hari n'ikibazo cy'uko basapotinga umuryango usigaye batanazi kuko yapfuye ariko n'umusaye ntabwo ari umuntu usanzwe kuko ku isi hapfa abantu benshi buri segonda hapfa abantu bane urumva se ko kibose tudakurwaho inkuru hakurwa inkuru ku bantu bazwi rero gutukwa iyo uri mu myidagaduro n'uno uhora neza itangazamakuru umakinga ashobora ko ibyiza ubona ubibona nk'aho ubundi binagutunguye wizera mu bibi cyane kurusha ibyiza ariko nanone yakarenze kumva ko umuntu umubajije agomba guhita avuga ngo uri mu gatsinda k'abantu bansebye kandi arubamu nonshi z'inkuru twarazikoze twarazamaje bikagenda neza n'inkuru ze zose nyinshi turazikora twebwe bizashoka cyane ko umuntu iyo afite ibibazo yumva ko abantu bose bamwanga bibaho cyane kandi nta muntu ubaho uwangwa n'abantu bose godifada ntihazagire umuntu ukubeshya none se perezida w'u Rwanda ko ari umuperezida ukunzwe ku isi ko afite abantu bamwanga kandi akora ibyiza ibaze nyine kuki afite abantu bamwanga kandi urabizi ko umuntu ufashe ubuzima bw'umuntu foromozero bukaba ubuzima bufatika ubuhamya bwa Knowless ejo mwarabwumvishe yabaga mu nzu bita Ikibahima ni ya nzu uryama amaguru ari hanze ubu ni umugore ufite inzu mu karumuna y'agatangaza arazenguruka isi arajya kureba mace za Chelsea arajya muri vacances muri za Afro Nation muri Portugal uwo muntu yavuye hasi ubu ni umuntu uzenguruka isi Knowless yatubeshye ntabwo Knowless amaguru ageraga hanze Knowless ari mu bakobwa bagufi dufite mu gihugu ntabwo oya bakobwa bagufi ageraga hanze yabaga mu kibaya uzambwire nkwereke inzu zibamo abantu baba boza imbwa mu bakire urebe ukuntu izo nzu ziba zingana inzu y'ikibahima ni inzu iteye isoni mwana byoroshye nibyo ariko Knowless ntabwo Knowless ni mugufi none se nari mubwira perezida ko afite abantu bamwanga kandi ari umugabo isi yose ivuga ati urarenze wakoze ibintu birenze umuntu wese ku isi agira abantu bamwanga n'abamukunda ikibi ni ukugenda uvuga kuri social media ngo abantu baranyanga ndabiye ibyo none se ko na Yesu bamukubise inkoni kandi ari umwana w'Imana ibaze Yesu yajyaga afata tugiye muri Bibiliya abantu akabagaburira bamwe bafite inyota akaba icyo kunywa ibirema akagenda agafata ikirema akagikiza ariko se kuki wa muntu bakadukira kumwita urumva ntabwo wabona ndabizi ko ukora ku isaboradari uburi mu isaboradari uburi ku gihe kandi kuri iyo post iraho hejuru reka nkwifashishe gato n'ubu ndi ku kazi ku gihe rwose iyo post irebagana kuri dashboard barata ibi ni akasamutwe
Oya oya baratabaza. Eh baratabaza. Yisome yinsomere yimanuke fasha. Yose yose. Yes. Baratabaza barasaba kurenganurwa abagera kuri 52 mu rubyiruko nyuma yo gucucurwa saga miliyoni 55 y'amafaranga y'u Rwanda barasaba ubutabera. Muraho Godifada nkwandikiye nkusaba ubufasha kuko nzi neza ko hari abo wafashije batari bake kandi bigatanga umusaruro. Hari company yitwa Infinite Scholar Limited yakoreraga hano Kabeza hahoze isoko. Iyo company yafashaga abantu kujya mu bihugu bitandukanye kwiga cyangwa gukora. Njyewe na bagenzi banjye barenga 30 abo twabashije kumenyana iyo company yari yadushakiye akazi muri Poland. Tugirana n'amasezerano akubiyemo ko bazadufasha kugeza tugiye bitakunda bakadusubiza amafaranga twatanze ari hagati y'amadolari 750 n'amadolari 2000 kuri buri muntu. Byumvikane ko arenga 47,000 n'amadolari 880. Ubwo tubishyize mu manyarwanda ni nka 50,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Watangiye process bwa mbere muri twe yatangiye mu kwa gatanu 2023 abandi n'inyuma nko mu kwa gatandatu mu kwa karindwi mu kwa munani no mu kwa cumi gukomeza. Ikibazo rero cyatangiye kubona appointment yo kujya gukora interview muri Tanzania zitinda kuboneka kuko ubundi bari batubwiye ko bitarenza amezi abiri byose na visa birangiye umuntu akagenda. Twababaza impamvu biri gutinda bakatubwira ko embassy cyangwa se ambasade ifite ibibazo ariko bitazatinda gukemuka. Nyuma y'amezi atatu bamwe muri twe dutangira kubona appointment zo kujya Tanzania. Tugezeyo batubwira ko document dufite arizo working permit ari fake ko ari impimbano. Iyi Infinite babwira ko habaye imikibazo kubera ko application yakorewe icyarimwe kandi ku bantu benshi hakazamo amakosa. Nuko baragaruka dukomeza gutegereza ariko kuko twihuje tugakora groupe ya WhatsApp amakuru twarayabwiranaga niko kujya kuri office ya Infinite kwazi cyabaye dutungurwa no gusanga barimutse ntawe bamenyesheje. Mu mpera z'ukwa gatanu nibwo umwe muri twe yagiye Kabeza kuri office yabo ngo abaze amakuru asanga barimutse batamumenyesheje office ifunze na nimero zabo za telefone zitariho turabashakisha turaheba. Impamvu twifuza ko mwadufasha kudukorera ubuvugizi nuko twifuza ko CEO w'iyi kampani ari we Sengiyumva Jean Claude yaboneka tugafashwa gusubiza amafaranga yacu nkuko bikwiye mu masezerano twagiranye nawe agashyirwaho umukono na noteri. Nota bene uhagarariye kampani ya Infinite twa Sengiyumva Jean Claude. Urakoze cyane. Ubu turi kuvugana space namaze kuyibukinga abantu munkurikira muraza kureba space namaze kuyibukinga izaba rejo ku masaha ya 12 Kigali. Aba bana ubu turi kuvugana tumaze guhura cyangwa amaze kubona 51 aya mafaranga areka. Ubu turi kuvugana group ya WhatsApp amaze kubona abana 51 bose yaba uwari amafaranga yaba abasistance bakoranye nawe bose bari kwidegembya bari mu mujyi wa Kigali bari kurya amafaranga yaba bana igikurikiye bitarangaza abari amafaranga barahari bara ubabwire abo bari wa amafaranga baranye banyandikire tubakorere no nkuru ndaje mu nkuru ibi bintu birababaje bigarukaho nari gutuze kumuza abandi bamwe ni ubwambuzi ushuka abandi bamwe muri benshi noneho aba bantu bafite ibyangombwa. Iyi ni kampani yahawe ibyangombwa na RDB tuzagaruka hejo ni kampani ni official yarizwe ariko abana aba hariho abafashwaga n'aba diaspora bavuze ati rero warafashe igihe kirekire numpa 2000 ufasha umpa ibira bihagije nanjye mbonye orientation najya gukora muri Poland murebe soma izo liste kizaho hejuru bagiye Kabeza dore ukuntu basanze hamize ngiyi foto irahari ngiyo logo ya company amasezerano yose ndayafite. Ikibabaje dore ngayo amazina yabo bana navanyeho amazina yabo ariko nshyiraho amafaranga buri umwe ajya agiye atanga ngo byose babimpaye. So ejo rero ibi bintu birakwiye niba sinzi amategeko icyo avuga ariko ejo tuzaza ahangaha dutakana amategeko aroroshye cyane bino ahangaha ni ukwiyitirira umurimo udafite ububasha kwizeza umuntu ko uzamuha akazi Poland ntukamuhe nukora imirimo udafite ububasha harimo ibyaha byinshi twanabisoma n'amategeko yatubwira abazabasha kudufasha ariko reka nsabe icyo nsaba audience turi kumwe n'ahangaha nabo ndaza kuba guha ubafashe mu gihe cyangwa muri abanyamakuru kandi ibyo mushinzwe ndaza kuba guha ariko noneho ejo tuzakora space n'aba bana bose bamaze kudownloading amatweet bazaza hano batabazi bavuze agahinda kabo icyo nzakora za platform ikintu kibaje kurusha ibindi kuva ikibazo cyabo babajundiki babarebye nk'ikiguti nkanze kujundika nobody care about these children aba bana ntawe ubitayeho so
ndakubwiye byose tuzabyumva ejo muri